Utubara tw'umukara mu maso dukunda kuza cyane igihe umuntu yazanye ibiheri mu maso, tubangamira benshi ndetse bagashakisha imiti ishoboka yose yatuma tugenda tukava ku ruhu. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu bitandukanye, bimwe muri byo twavuga ikorwa rirenze irikenewe ry'umusemburo wa melanin utuma uruhu rugira ibara ry'umukara. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga kumara igihe kinini ku zuba ryinshi. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga imisemburo itaringaniye neza ku rugero rukwiye. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga ikoreshwa ry'imiti imwe n'imwe. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga kuba hari vitamine ubura mu mubiri. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga kudasinzira bihagije. Utubara tw'umukara mu maso dushobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, bimwe muri byo twavuga kuba ufite stress nyinshi. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku buryo ushobora kwikorera imiti yo kurwanya utuduheri tw'umukara tuza mu maso mu buryo bworoshye kandi bwizewe, uruhu rwawe rugasubirana itoto, kandi turanamenya uburyo iyi miti ikoreshwa. Muri iki kiganiro kandi turanarebera hamwe ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku isura yawe. Reka tubibutse ko ibiganiro tubikora tugamije gusangizanya ubumenyi no guhugurana ku bijyanye n'ubuzima. Aha tubikora tuganira ku ndwara turwara, imiti tuvura ndetse n'ibiribwa birimo intungamubiri zifasha ubuzima bwacu. Kubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe ni ukudufasha gusakaza ubu butumwa mu muryango mugari w'abantu. Reka tumaze tubashimire kuba mugiye kubana natwe muri aka kanya tubungabunga ubuzima bwacu, bityo murabizi ko abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo amenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyaboneka bikore kuko nta kiguzi bisaba, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye nk'uko bimeze mu mfuruka yo hasi iburyo bwawe. Nubikora nibwo buryo buzajya bugufasha kuzajya ubona ibiganiro bishya tuzajya tubagezaho. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Asibyo gusa kuko no kudusangiza ibitekerezo byanyu biremewe, bityo ubaye hari icyo bifuza kutubaza, ubaye hari icyo bifuza kudusobanuza, ndetse ubaye hari n'icyo bifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi tubagezaho, nyaboneka twandikire muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe bakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubutumwa. Kora share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara ni Ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media buri kuwa kabiri, kuwa kane ndetse no kuwa gatandatu. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro aho tugiye kubaganiriza ku buryo ushobora kwikorera imiti yo kurwanya uduheri tw'umukara tuza mu maso yawe, ukabikora mu buryo bworoshye kandi bwizewe, uruhu rwawe rugasubirana itoto, kandi turanamenya uburyo iyi miti ikoreshwa. Muri iki kiganiro kandi turanarebera hamwe ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku isura yawe. Ni mu kanya. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe uburyo utubara tw'umukara tuza mu maso tuvurwa. Ubusanzwe hari uburyo bubiri utuduheri tw'umukara tuza mu maso tuvurwa, bityo uburyo bwa mbere ni uko hari imiti itandukanye n'ikoreshwa mu kudukuraho, yaba ikozwe mu bwoko bwa acide cyangwa se kwibagisha hakoreshejwe laser. Uburyo bwa kabiri ni uko hari imiti ushobora kwikorera wowe ubwawe mu rugo, ikaba yakuraho ututubara cyangwa ibindi bishobora guhindura nabi uruhu rwawe, bityo nibyo tugiye kuganiraho. Reka noneho turebere hamwe imiti ushobora kwikorera wowe ubwawe ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara tuza mu maso yawe. Umuti wa mbere mu miti ushobora kwikorera ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara mu maso ni umutobe w'indimu. Ubusanzwe imbuto z'indimu zikize kuri vitamine C kandi ishobora gukuraho utubara no gukesha uruhu rwawe, bityo reka turebe uburyo umutobe w'indimu wawukoresha nk'umuti. Afata umutobe w'indimu ubukamurire mu kantu keza, agakombe cyangwa se akarahuri. Afata ipamba cyangwa agatambaro gasukuye neza, ukozemo ni ukugende usiga ahari twatubara tw'umukara mu maso yawe.
numara kubikora gutyo tegereza hamare kumuka neza, hanyuma woge n'amazi meza kandi akonje. Reka turebe icyitonderwa mu gihe uri gukoresha umutobe w'indimu ukuraho uduheri tw'umukara tuza mu maso yawe. Gukoresha umutobe w'indimu ushobora kubikora mu gihe kingana n'ibyumweru 2 buri munsi kugira ngo umusaruro ugaragaye, ariko niba ufite uruhu rworoshye cyane cyangwa se rukunda gutumba cyane, uyu mutobe w'indimu uzawuvange n'amazi make hanyuma ubone kuwukoresha. Ikindi kandi nuko umutobe w'indimu utagomba kuwukoresha mu gihe hari igisebe kigaragaraho uri gusiga, kandi ugomba kwirinda kujya ku zuba mu gihe wisize uyu mutobe w'indimu kuko bishobora gutuma imirasire y'izuba ikubabaza. Umuti wa kabiri mu miti ushobora kwikorera ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara tuza mu maso yawe ni ipapayi. Ipapayi ibamo enzyme zitwa papain. Izi zifasha mu gukesha no gukuraho uturemangingo dushaje tuba turi ku ruhu ku buryo ruhorana itoto. Uyu musemburo kandi wa enzyme ufasha mu gusukura uruhu ukanarurinda kwangirika gushobora guterwa n'imirasire y'izuba. Reka turebere hamwe uburyo ipapayi ikoreshwa nk'umuti uvura uduheri tw'umukara tuza mu maso. Afata ipapayi yeze neza, usiga uruvange rwayo ku ruhu, imareho byibuze iminota 30, hanyuma woge mu maso. Ibi ushobora kubikora inshuro 3 cyangwa 4 mu cyumweru kugira ngo bitange umusaruro. Ubundi buryo wakoresha wifashishije ipapayi ni ubu bukurikira. Ushobora gufata ipapayi iteze neza ukongeramo umutobe w'indimu, hanyuma ukagenda usigiriza kuri twa tubara ukabireka bikamara iminota 15 mbere yo kubikuraho boza amazi meza. Ibi wabikora 2 mu cyumweru kuko papain ifasha uruhu kwiyuburura no guhorana itoto. Umuti wa gatatu mu miti ushobora kwikorera ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara mu maso ni igikakarubamba. Igikakarubamba gifite ubushobozi butandukanye bwo kuvura indwara nyinshi. Igikakarubamba kandi ni umuti mwiza ku ndwara z'uruhu no gukuraho utubara mu maso. Umushongi w'igikakarubamba urimo ibinyabutabire bifasha uruhu kwiyuburura, kurwanya inkovu, gukesha uruhu no kurwanya utubara tw'umukara ku ruhu. Reka turebere hamwe uburyo igikakarubamba gikoreshwa nk'umuti uvura uduheri tw'umukara tuza mu maso. Afata umushongi w'igikakarubamba ushobora kuboneka ukase ikibabi. Ukoresheje intoki zawe genda usigiriza byibuze iminota 5, hanyuma birekireho iminota hagati ya 15 na 25, ubundi woge mu maso n'amazi y'akazuyazi. Ushobora kubikora 1 cyangwa 2 mu cyumweru. Umushongi w'igikakarubamba urinda uruhu ukanafasha gukuraho utubara tw'umukara. Umuti wa 4 mu miti ushobora kwikorera wowe ubwawe ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara mu maso ni umutobe w'igitunguru gitukura. Umutobe w'igitunguru gitukura ushobora kuwubona wifashishije ibyuma byabugenewe bikamura nka blender, juicer cyangwa se ubundi buryo wawubona ugikamuye. Reka turebere hamwe uburyo umutobe w'igitunguru gitukura ukoreshwa nk'umuti uvura uduheri tw'umukara tuza mu maso. Afata ipamba cyangwa se agatambaro gasukuye neza ukoze muri wa mutobe w'igitunguru, ugenda usigiriza aharwaye, nurangiza ubireke byume. Ubundi buryo wakoresha igitunguru gitukura ni ubu bukurikira. Ushobora gufata ikiyiko kimwe cy'uyu mutobe n'ibiyiko 2 by'ubuki, hanyuma ugasiga ahari ayo mabara, ukabirekeraho iminota byibuze 20 cyangwa 30 mbere yo koga n'amazi y'akazuyazi. Icyitonderwa, niba ufite uruhu rukunda kuzana ibimeze nk'amavuta byinshi, muri uyu mutobe w'igitunguru gitukura ushobora kongeramo vinegere cyangwa se umutobe w'indimu, ukabivanga ukabyisigira rimwe. Umutobe w'igitunguru ufasha uruhu guhorana itoto no kurwanya iyangirika ry'isura. Umuti wa 5 mu miti ushobora kwikorera ikagufasha gukuraho utubara tw'umukara mu maso ni icyinzari. Icyinzari nacyo ni umuti mwiza cyane mu gukesha uruhu no gukuraho utubara tw'umukara ku ruhu rwawe. Icyinzari gifasha mu gusukura izo ntenge zose, yaba iziterwa n'izuba cyangwa se imyaka. Reka turebere hamwe uburyo icyinzari cyakoreshwa nk'umuti uvura uduheri tw'umukara tuza mu maso.
afata uruvange rufashe rw'utuyiko tubiri rw'ikinzari n'amata make wongeremo umutobe w'indimu, bisige ahari utu tubara tw'umukara, birekireho byibuze iminota 10, hanyuma wogemo n'amazi ashyushye kubera ko uru ruvange rw'ikinzari n'ibindi bintu bifasha gukuraho utubara twirabura mu maso. Reka noneho turebere hamwe iby'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe. Ikintu cya mbere cy'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe ni uko utubara tw'umukara mu maso cyangwa utundi tuza mu maso kimwe no guhindura ibara ry'uruhu bishobora kuba ari ikimenyetso cy'indwara ikomeye. Ni ngombwa kugana kwa muganga w'uruhu mu gihe ubona tumaze igihe kirekire cyangwa bigenda byiyongera. Ikintu cya kabiri cy'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe ni uko utagomba gukoresha ibi byose tumaze kubabwira cyangwa ibindi mu gihe utwo duheri tugaragaramo ibisebe. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku buranga bwawe ni uko atari byiza na gato gukoresha ibirungo byinshi make-up kuko biba byuzuyemo ibinyabutabire bishobora kwangiza uruhu rwawe. Ikintu cya kane cy'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku buranga bwawe, buri joro ibuka gukuraho ibirungo, woga mu maso neza mbere yo kuryama ku buryo uryama nta kintu kikuri mu maso. Ikintu cya gatanu cy'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku buranga bwawe, rinda uruhu rwawe izuba rikabije wambara amataratara yagenewe kurinda izuba. Ikintu cya gatandatu icy'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe, isiga mu maso amavuta arinda uruhu gukanyarara. Ikintu cya karindwi cy'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe ni uko ugomba kurya indyo yuzuye irimo vitamine n'imyunyugugu ihagije ifasha uruhu rwawe kumererwa neza. Ikintu cya munani cy'ingenzi ukwiye kumenya mu kwita ku buranga bwawe ni ukunywa amazi ahagije buri munsi kuko ni ingenzi mu kugira uruhu rwiza kandi rutoshye. Reka tubashimire kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro, aho tumaze kuganira ku buryo ushobora kwikorera imiti yo kurwanya uduheri tw'umukara tuza mu maso, ukabikora mu buryo bworoshye kandi bwizewe, ubyikoreye wowe ubwawe, ubundi uruhu rwawe rugasubirana itoto, kandi tunamenya uburyo iyi miti ikoreshwa. Muri iki kiganiro kandi tumaze kurebera hamwe ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya ku kwita ku buranga bwawe. Reka tubibutse ko dukora ibiganiro tugamije gusangizanya ubumenyi no guhugurana ku bijyanye n'ubuzima, aho tuganira ku ndwara turwara, imiti utuvura ndetse n'ibiribwa birimo intungamubiri zifasha ubuzima bwacu. Kubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe ni ukudufasha gusakaza ubu butumwa umuryango mugari. Reka tubashimire kuba mwafasha akanya mukabana natwe tubungabunga ubuzima bwacu, bityo murabizi ko abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri Icyo Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyaboneka bikore kuko nta kiguzi bisaba, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye nk'uko bimeze mu mfuruka yo hasi iburyo bwawe. Nubikora nibwo buryo buzagufasha kuzajya ubona ibindi biganiro bishya tuzajya tubagezaho. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Si ibyo gusa kuko no kudusangiza ibitekerezo byanyu biremewe, bityo ubaye hari icyo bifuza kutubaza, ubaye hari icyo bifuza kudusobanuza, cyangwa se ubaye hari icyo bifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi ngingo twabasangije, nyaboneka twandikire muri comments hano kuri Icyo. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like, ubundi ntiwihererane ubutumwa, kora share, ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki cyari ikiganiro Amagara ni Ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media buri kuwa kabiri, kuwa kane ndetse no kuwa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe, kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.